Wanjye se Gihanga se uramubaza iki? Gihanga ni Gihanga. Gihanga ndakura yavuze iki? Ubwo nyine izo ndege ntiziva aho ngaho zitambaye purake kwanza. Hano hanze rimeze neza. Ahantu ni sawa cyane, ahantu akantu kaho kaba ari neza cyane. Ndakubona, ndakubona. Hasi hari iki? Salama mudugu. Meze sawa? Ndakubona, ariko uyu munsi ntabwo wacika. Hano ni wa neza kabisa. Inkoko ihawe igitoki ari neza. Sikundi wakwicara aha ngaha, nta kibazo, icara tuganire aha ngaha. Ndabona hari abantu bahakora ariko babona bari he? Ntabwo babona abakiriya ko bahageze. Yes. Ntubona ko ari sawa? Kuko mbona abantu bahajya. Seriveri ntabwo watubonye, ntabwo watubonye ko utaje kutwakira. Abantu baha rero utabakanguye ntabwo bajya bita babona, ariko bafite ikinyabupfura. Iyo tugeze hano tuba tuje gufata ikintu ako kunywa, icyo kurya. Gira vuba. Wa muntu najyaga kubwira rero namuzanye mu kumufata neza, ujye umenya ko azajya aza gufatira akantu nubwo arusha. Nizere kumubwira. Hano ni sawa, uri ahantu rero, ahantu haba ikinyobwa, haba sekiri, ntabwo utuye buriya wariye ikirayi cyaho ukarya akaburushete kaho, nta handi wawera. Ubuzima bwacu. Ubuzima bwacu. Kandi ikintu nagutumye kugira ngo tuganire ni ikintu kijyanye n'uyu mudugudu mwashinze. Urabona nta kantu kabamo umushahara mwiza uwo mu kwezi mukora ko murandemba, ariko ntangazwa n'uko iyo umuntu yubatse inzu ufata akantu ugasanga amagambo ari kwirukanka ngo baranjyana ubu kwa gitifu. Ibyo bintu ubona nzayobora umudugudu w'intebe n'akazi karimo ukuntu kangana. Ibyo bintu nibwo nibyo ngo tuganireho, umbwire nimba wampa uburenganzira nk'umuntu w'umuryango wawe. Nishaka ko tuganira. Ariko n'ubuyobozi ingenzi kari wowe ubundi bw'ibanze, ariko nzi ko wabigize ubundi n'ibinigira inama. Ibyo ni ibintu byoroshye kabisa. Umubare w'umudugudu buriya wowe bana ikintu bita ubuyobozi ntabwo ari uko bayobora, kuyobora ni siyasa. Ni siyasa, ndabyumva rwose. Kuyobora ni siyasa. Ubwo rero muri kuyobora kwawe uyoboye nabi, dore wowe ikintu cya mbere umuturage agomba kumenya niba yishyuye mituweli. Ibyo ndabizi. Urumva? Iki ni ikintu cya mbere, kuko iyo umuturage atishyuye mituweli mu mudugudu wawe ni ikibazo. Ukamenya ko umuturage afite iki? Ubwishingizi. Aba yaragiye muri Ejo Heza, yaragize gute. Ibyo rero twebwe tuba dushaka, noneho wakundi kwaba ushaka, urumva uwo muntu ugiye kubaka. Urumva ugira gute? Ubwenge. Ukaba wamugira gute? Ukaba wamuca kuramba. Urumva? Ubwenge. Ndabyumva cyane. Nureba nawe inzara izakwica. Ariko nujya mu kurya ruswa, abaturage utabaha serivisi, nabwo ntabwo tuzumvikana. Serivisi ndazitanga, ariko noneho ikintu cy'ubwoba n'ububango turakujyana kwa gitifu nimba. Njyewe mfite abana bagomba kwiga, nirirwa hariya ku biro by'umudugudu, umuntu akaza angenaho serivisi, kuki nta muce akantu ako kantu nibara nkaho waha 5%, wenda nanjye 5%. Kandi birumvikana, ibyo birumvikana, ubwo ni uko ubikora nabi, bikore neza. Wazanye ikindi akandi kantu hano tukisomera ko mbona yaturyohanye. Ese wari waragiye mu mahanga byagenze bite? Nagiye nyine by'amasomo, ariko se babaye padiri. Ubu ngubu nabaye padiri. Ariko kumwe ngo uzangira umugore, Imana yanjye tukigana primera, ujya ubyibuka? Yakubyibuka ndabyibuka, ariko buriya bwari ubuzima bw'ishuri. Tubona Nyagasani araduhamagaye adushyira mu murimo we nyine, ubu ngubu nabaye padiri. Ariko umurimo w'Imana, ariko se umurimo w'Imana utuma umuntu atarongora ngo agire umugore? Erega Imana ushobora kuyikorera ufite n'umugore. Ese nta pasiteri babwiriza bakabwiriza bafite n'abagore? Ariko nk'ibyo bintu ngo babahamagariye, reba abakobwa turakubwira pasiteri uri kubibona? Ariko pasiteri nanjye ngo padiri uri kunsetsa, wajya kubwira tukigana njye mwana nzakugira umugore, nzakugira umugore we kibera ingo uri mwiza. Ibyo by'abapadiri bakubujije kurongora, ushobora gukorera Imana unafite umugore. Ese abapasiteri n'ubyo ubabona bafite abagore kandi bakorera Imana, baranabwiriza bagahanura. N'abashuje giti barwanya mukatiza kuri telefone gatatu z'akabagita yigarura telefone y'iki ndenda guhamagara umuntu telefone nyuma ya telefone abana ba hano ntabwo ari sekirite. Abantu mukore mwana ese uyabishobora? Naho ubundi muryoherwe, ndabona mwiza. Abantu bitwaye rwose nta kibazo. Icyaka cyiza basa. Abana ba hano kuba tugira disipurine muba muvuyeho buri gihe. Cyese ntabwo ari ikibazo. Naringize akabazo gato, nagiye gufotora umuntu kuri WhatsApp. Mbese nta fone ufite? Ntayo mfite yazimye. Mwarasaza abantu hano kuba numva muri abanyamitwe. Urakabareka hano nakubwira ko mbona kavamo indisipurine. Fone yanjye yazimye. Bikore mani, bikore. Bakubwire urahaguhama ubikorere hano agara hariya ubikorere kamaze kongera inyama zaje se Reka tujye amasaha yahuranye. Kuba nimfasha kuyishyura yamfasha rwose. Telefone sawa ariko n'ubundi aganira dukorera, urabizi ko tuba dufite amafaranga makeya, urabimfasha. Abakozi banyu byanu bakwiye bazanira telefone nishyura. Abakozi Abasore barimo, babasore bamwe twatuye baza kwa mutungo. Abasore barimo. By'ubusambo. Urabizi ko ari ukwishyura kuri telefone, sibyo? Telefone hari abatipe mukorana hano baje ngo tubateze telefone, ariko mwatubwiye ko ari we yarayizanye. Hari umuntu waramba 100,000 reka njye kubifata naguhamo senkani. Ariko uzana abakozi bawe banyu bazana amafaranga. Uba witonze gakeya nirebere bariya abantu. Bausa. Ako uranze sha. Uzikanya gitifu hano yahabaye. Ninjye gitifu. Wewe, warabyibagiwe. Basha, umva. Umenye ko aya gitifu naza Wishiranira mwana wandetse ko nzishyura sha n'amata yanjye ko asigaye hariya ubu ntibanjyana he. Choo! wa mugabo. Umuntu w'umugabo se bamutera amabyi. Niba yaguteye nta kintu bitwaye murebe. None se washe nawe se washaka ngo ufatanye nawe ushaka ngo none ushaka kandi sha ngaheruka ahagenda ni wowe tuzashidika sha urabeshya nzakwita ubutaha. Wa mugabo waguye mu rwobo. Ntabwo ari wowe utumye abantu mu rwobo, ntabwo ari wowe utumye abantu mu rwobo. Twararebye dusanga ikintu cyiza ari ugukora umurimo w'Imana udafite umugore, kuko iyo umuzanye ugira inzitizi nyinshi bigatuma umurimo w'Imana. Padiri ntushyukwa akiza ukuri iyo byaba ntabwo ushyukwa ndabizi ko uri muzima. Rero nta nubwo wanakinjira n'umwana ngukunda nawe umwumva ibintu byatumye njya mu bapadiri ntabwo mbizi ibintu by'amaseminari n'ibiki byose. Umva urabizi ko ngukunda nta kantu abwiye kumwumva gusa wampemukira koko ibintu by'amaseminari byatuma umpemukira koko wambaye ngo duhurire hano ntakwitabye. Nyine wowe ikibazo ntabwo uri kucyumva, ni ukuvuga ngo njyewe pe urabizi nakubwira ko ngukunda ariko twe tukiri abana. Ibyo by'abapadiri aho ntabwo ureba ukuntu nteye neza wibuka ukuntu wambwiye ngo uzangira umugore gusa wagiye ureka siko nawe nategereje. Mbese warantegereje birumva. Ariko imi ukuntu nagukundaga ibintu byo kuvuga ngo by'abapadiri umurimo w'Imana ukora ufite n'umugore niyo mpamvu ufite n'amatuza meza. Rero hari inyifato nyine tutajya dupfa gukunda nk'abantu b'abapadiri nawe urabizi. Murabizi se? Ariko twigana hano turi mu kigero kimwe sibyo? Amubwira umva nyine mubwira ntabwo turi mu kigero kimwe se? Ndabizi turi mu kigero kimwe. Ariko bambwira ukuntu neza ndabibona uko uteye ariko nawe banza urebe umurimo twagiyemo. Turihariye turi babiri turi twembi. Umva nyine umva mubwire umva mubwire turi ngiye kugenda manza nyine ku kabari ubundi ibintu mbicishemo neza. Ariko rero nanjye kuko narafashe se uriya mugore namurogoye mukunze ari umugore ukeye kabisa kandi na mwiza kabisa, ariko yakuye nanjye ikibazo nkahita nsinzira. Ariko noneho reka manza ndikubitemo ku buryo noneho ndi burare mpanuye paka mu gitondo. Reka manza mbikore. Turi babiri twembi umupadiri bagira n'abana akoshirika ko tubana. Nyine yabaye ubizi neza ko ntabwo byemewe. Umva mubwire rero Emi uzi Imana irema Adamu yaramuremeye Eva kugira ngo agire gute. Turabizi ibyo ngibyo. Umva nyine mubwire imyaka myinshi narahereje nahoze ijambo ry'Imana. Padiri uzi ko n'iwacu ari abakatolike ariko reka mubwire umva mubwire ariko reka kumfata reka basi kumfata. Abapadiri wicaye hariya abapadiri mugira guhura n'abaheza guhura n'abandi bose kandi reka mubwire ndagukunda. Abantu bose turabakunda. Mbese padiri ntabwo ushyukwa. Ibyo ni ibintu bidashoboka habe na gake. Mbese padiri ufite umubiri sibyo? Ufite umubiri sibyo? Ariko padiri umva mubwire. Ibyo se wowe ibyo se byarimo nabyo? Umva mubwire. Ntabwo ari wa mama kari hano. Nyine ugenda wicare hariya tuvugane tuganire wicaye hariya. Ariko turaziranye. Ako se kwambira gusangira umugore byagenze ntabwo Ihangane, ihangane, wicare hariya dukomeze tuvugane. Bampamagaye gushusho ngo tuganire hano, ariko ntabwo wanansengera, ariko nta kibazo. Nyine gusengera se ntabwo nagusengera hano. Ariko uzi ko ndi padiri. Ariko mama wanze kubiteka ibi bitoki, ariko ndabihekenya byose mbimare, ndagihekenya iki cyose nkimare. Ariko se mama wowe urimo uranga guteka ibitoki wanjye ngo ninjye kuzana amazi, reka mbanze ngihekenye noneho nkimare, noneho muze no kuburara noneho mbibone. Urahita ubiteka ariko ndajya kuvoma ahandi hasi, ntabwo njya kure. Ariko kugitonora nyine noneho nze nsange wagishyize mu isafuriya, noneho duhite tugiteka. Ndahita nzana amazi noneho ndaje, ariko ndavoma hafi ntabwo njya kure. Sawa. Ariko si ubwo wowe ugira ngo njyane amajerekani abiri yose, urabona ngiye nabyishoboye. Reka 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 reka, rwose nimba ndi umugabo ndi uwo kwirirwa nicwa n'amajerekani y'amazi y'aha ngaha muri uru rugo. Ubundi se hariya mu nzu nta mazi yari arimo, usibye ko namwe abakecuru b'ubu namwe muba mwanduza. Ndahise aya ngaya yagiye, ibyo ntabwo nanabyizeramo. Barambwira kujya kuvoma hariya ntaho njya ni kure, ntabwo ubundi isaha yose si amazi, n'aya ni amazi. Reka muvomere aya ngaya ayatekeshe kiriya gitoki, hanyuma narangiza kugiteka anayakarabe anayanywe. Ndavoma aya niho hafi, reka nze nyavome. Reka maze cyangwa uhavoma cyaba. Mana yanjye, njyewe rero uko ndeba aha ngaha nitwa Mukagatare. Kandi ngende ngire vuba kagire base ko yo nayo idashiramo. Nta kintu amarira, ntacyo ntakora, nagerageje no gufata umwanya ngo muganirize, ariko wapi.